munyemerere duhamagara umushyitsi umuhanzi wacu Munyanshoza Dieudonné nawe atugezeho indirimbo yo kwibuka sawa n'abaprotokole kugira ngo babe batwitegura kugira ngo muze kutuyobora muhango wo gucana urumuri rw'icyizere nyuma y'iyo ndirimbo murakoze. Urwibutso tuwatura Imana
kuyonga uku wibuka kumbu uhamya bijawa iwacu tukibuka kugira ngo bitazasubira uku wibuka kumbu butuma gabanya gushumba mutwongerere ikizere cyo gukomeza kubaho kubibuka twumva ibisigo natwa turirimbo tubadukuza mu gihe twibuka abacu urwibutso rw'iwacu tubatuma kudusohoreza bamwe twaburiye irengero n'abatwawe n'amazi tudashoboye gushyingura nabo tubatuma kubadusuhuriza kubibuka tunashimira inkotanyi zakotanye ubwo bikwiye ziturinda urupfu twari twagenewe banya kuguma muragahora n'imigisha iwacu neza ni akazi ne twarasigaye duhoza abacu ku mutima ariko cyane atari kitwibukira abacu ku musozi w'iwacu nyesina urakwitabira nawe ntukahabure ntufatane mu mugongo ku musozi w'iwacu twese ntawusigaye duhore twibuka aya mateka habayeho guhemuka twahemukiye abavandimwe twahemukiye igihugu imbabazi no kuzitanga niwo muco Mana yaremye ijuru n'isi tuzi kutanyubeshya kandi ukubeshya bayibeshye tugusezeranije ko jenoside itazongera kugaruka iwacu iwacu heza ni akazi ne twarasigaye duhoza abacu ku mutima ariko cyane atari kitwibukira abacu ku musozi w'iwacu nge sinabura kwitabira nawe Cause Umusa vuka yaje ameze nk'abandi yasoromye inkeri yari imifumba ajya kuba mukuru yabajije umubyeyi igituma papa we atamuzi atamubona umubyeyi atuje yamujyanye mu cyumba amubwira ko se yakubiswa agahwera nyamara uwamwisha atigeza nabiryoza yumva ikigatura gikebanyije ubwenge
shembra hitamo kumureka Ima gusoba no chirwa nubya tinzi Mukwishuro nyeshi ya izge ukware Mwichenda na kane vyose bijya guturika Ubw'imyitozo yabanje ubwo bwose yashyizwe ahagaragara Rwanda rukazima yibaza niba yaragumye Imana Nzahora nzirikana abana b'u Rwanda batsembwe bazira uko Imana ibahaye Nzaharanira ko bitongera kubaho Mbarutse urwitwazo rwabaye intege Yahiri Kigali ku Kibuye baricwa Biba gutamaza umugambi wa kera Igihugu cyose gicura imiborogo Barumuna be n'abakuru be nta n'umwe N'akagakecuru kijwe by'urubozo Yayobewe naho umurambo wapfunzwe Agarutsarinda bibereye u Rwanda Akayira nk'aka kanditswe n'amagorwa Nikamwe ku benshi banyuranyije amagi Kibutsa abacu twabuze tubakunda Dusabire ihirwe rurema itabima Turibuka mwebwe mwizeraga Imana Mugana urusengero musaba kurokoka Barahabasanga benshi barabatikiza Habaho ibirenga uruvugiro bagenzi Nzahora nzirikana abana b'u Rwanda Batsembwe bazira uko Imana ibahaye Nzaharanira ko bitongera kubaho Mwe mwasaranganyije inzira muhunga Umwe ajya mu gihuru isura atakibyumva Undi mu nzitane z'amahwa y'imishubi Nyamara ubuzima bucika mureba Mwebwe mwahisemo gutinza babica Mwitama intambara ku buryo mushoboye Mukoresha amabuye murwanya amasasu Babatwara ubuzima mugenda gitware We muri parafo warambye w'iminsi Wo ku rusenge bamumano yatabona Murumuna wanyu yihishaga mu rwina Umuryango wose urazima muragenda Ibuka imodoka yazanye nyakubyara Ayiha umugore n'abana ngo arebe Ntiyatera kabiri imodoka baratwika Ubimenye ujya ahagaragara barakwica Nzahora nzirikana abana b'u Rwanda Batsembwe bazira uko Imana ibahaye Nzaharanira ko bitongera kubaho Wowe wari ufite amafaranga unatunze Bagumya kukunyaga bagushuka kukureka Umumya kwizera sakindira tinda Wagiye uganira n'abajya kukuroha Imyaka icumi irashize turabababaye Inkumi ibihumbi tuzibuka iteka Aho muri tuzi ko Imana ihatuje Tubasezeranije kutazaba ibigwari Aho muri tuzi ko Imana ihatuje Tubasezeranije kutazaba ibigwari Aho muri tuzi ko Imana ihatuje
Kutazabirigwa. Urakoze munyashoza na mutima.